Umunsi umuntu wajyaga, umuntu ubundi hari umuntu undobesha igare nkajya kwataka nyine, hari n'undi mumeri nawe ujya mu tuntu tw'uturaka. Ubwo nyine ntabwo uyu munsi nabonye uburyo nkora. Muri make wabuze igare. Munsi ntabwo nigeze mbona umurobo. Ahubwo bampaye akavideo kawe uri ku igare, uri kunyongana n'umwana. None se life ikwerekeje, man, kariho watakira. Ubundi ikibi ni ugucika intege muri ubu buzima, man. N'abariya bose wabonye bankura biriya, ubu ntabwo wamenya abo ngo bameze bate, kereka wenda wowe niba ujya ubasura ukareba uko bimeze. Njye rero mbasura buri munsi. Bameze bate se? Mere kuri nde se? Shaka ko byose bibabaje wa mwana we. Sha, wowe waheraho wese se ko ntawambereye umwana mwiza, bose banyiyeretse. Gusa ariko, man, mpora mbasabira n'ubundi ibyambayeho nabo byababaho. Kaduhere kuri Nana. Nanameze ate se? Nana ashobora kuba yararozwe. Yaragize iki? Kanze mwereke video ye. None se umwana byibuze ujya umenya ko yarwaye? Si ubu kurwara, nanjye ubwanjye iyo narwaye ntaba yarwaye. None se ubu naba narwaye ntari bubashe kujya kumuhigira akabahati? Njyewe iyo narwaye nkora ibishoboka byose sinanabigaragaze ko ndwaye. Oya, ndakomeza nkihiringa, byaba mu mvura, byaba ku zuba. Nyine ndi kuvuga umwana wirirwa ku zuba, umwana wirirwa hanze, imbeho inzabamo. Urumva uwo mumama, uwo nguwo nyine ujya umpa akazi, man, umumama mwiza, ankorera buri kimwe cyose gishoboka, kuko urumva nk'iyo najyanye nk'iyo mizigo, rimwe na rimwe nibwo nkora akazi mpetse umwana, kuko urumva ntaho namusiga hano. Si urabona namusigira ndi? Nawe pe. Iyo mbonye iryo gare nkabura aho gusiga umwana, nyine mutera umugongo tukataka, nta bya danger. Madamu wawe wa kabiri nawe uriya? Reba wowe muvuga umugore watinyukaga akankubita inshyi. Kamubwire sugar mummy. Narakoze akazi gashoboka mu Umwana buriri, ntacyo ntarakoraga. Umwana asigaye afite umukubita. Reka reka. Afite Ariko narabimubwiye. Niba ari umusore none ubyutse kujyayo. Uzi ibintu yankoreye? Yakubise ivoka irampusha. Narabimubwiye yewe, kuri we nakishima, aho nakishima cyane. Sha, wenda. Njyewe naramubwiye nti nyamara ibi ngibi uri kunkorera, one day nawe byazakubaho, kandi ubu wasanga disi aba ari kunyifuza. Nawe uhora uzishaka ko nahavuye, ariko kumbwira ngo byibuze nimbona ahantu uri nzahamurangire. Nzahamurangire se? Oya. Cawa pepe, ntabwo nyishaka stress z'abagore, man, ntabwo nyishaka stress z'abagore. Aho bangejeje urahazi, bamvana aha banjyana aha, bamvana aha banjyana. Mu by'ukuri ngewe nararambiwe pe. None se basi umwana namurebaho, areba niba kimeze neza, yenda nubwo atari uwanjye, ariko nabo bakamureba, ariko baba banamukumbuye. Hari benshi bantumye ati basi genda. Man, akana rero, umwana yari asinziriye, ariko ntari bikamuzana urebe, ndongera amusubize njye kumuryamisha. Ariko gasopo nkuhaye, muri ba bagore nta mugore n'umwe nshaka kurangira ahantu nsigayemo. Man, muri njye nsigaye ntuje, nta bintu by'ibibazo nshaka kwiteza. Cyane nese ninde wundi wahamenya? Aho uriya musugar mummy we, kereka bamumennye amatwi nibwo nabyemera uburyo. Ariko banza mufitiye umujinya. Yes, ahangaha ni kwa Vega. Ndi kubona ko Vega ameze neza, nta kibazo afite, aratuje, yabonye aho aba, yabonye iwe, yumvise yuko anarya nyine ibintu bimeze neza. None ndumva gashaka no kurira. Sha, Urabona ko Umukobwa? Sine, iyi ni agakobwa, yitwa Sine. Niko. Muryamishe. Aba ashaka kwiryamira amane se, kagahinda kamusanze, wabigenza ute? Ni ukuvuga ngo iyo aryamye ni tuza nyine tu. Cyakoze kabisa. What's up Kigali? It's your boy G1 JJ nk'ibisanzwe. Uyu munsi namenye inkuru nziza. Sinzi niba ari nziza kuri mwe, ariko kuri njyewe isa nkaho ishimishije. Namenye aho Vega ari. Mr Vega Vegas, nubwo ntacyo umuzaniye, ariko nk'aba Abanyarwanda bazaniye inkuru nziza ivuga yuko mwakunze guhera kera yabonetse. Uwo mwakunze guhera kera yabonetse, ariwo bita Vega. Muzi ko twamushakishije igihe kinini déjà, tukaba turi kubaza, twagiye kubaza aba sugar mummy we, dusanga ni intambara, tubaza abaturanyi, usanga ni intambara, tubaza aho twabonye anyongera. Ntabwo nabwo tubona biranze nyine, tubona nabyo ni intambara, tubona nyine biteye ubwoba, tuvuga se Vega tuzamukuraho. Nibwo naje kumufatisha kuri phone, naje kumufashisha kuri phone, niwe wandangiye ahantu aba. Yambwiye ati: "Bro, meze neza, njye n'umwana wanjye tumeze neza." Ati: "Natangiye kwiyubaka, ariko ntuze kuncira urubanza." Yambwiye ngo nze kumusura ahantu aba. Ubu niho ndi hanze y'ahantu aba. Cameraman, turaza tukaba tujyana gake gake, tugende tugereyo. Ese tumubaze: Vega, bimeze gute? Ese ubuzima buragenda? Tuzi ko aba mu buzima bubabaje, uba kuba umunyonzi ufite umwana w'amezi agera mu mezi 3, ni ibintu nyine biteye ubwoba. Ntabwo ari igitangaza, ariko biteye ubwoba kandi biteye n'agahinda, kuko uwo mwana ntabwo tuzi ngo arya ate, anywa ate, abayeho gute, ese yivuza ate, ese aryama hehe, aryama gute? Ubuzima bw'uwo mwana ni ubuzima bwoko ki? Ndagira ngo wenda tujyane na cameraman, tuze kugera tuze wenda kubaza ubuzima Vega abayemo n'umwana. Ese yaje kubona umugiraneza? Ese byaje kugenda gute? Nkoreye intro hanze kugira ngo mumenye aho ibyacu bigeze, ko tugiye kureba Vega. Cameraman, turaza kujya tujyana gake gake. Rero yanyibwiye, ambwiye ati: "Mba mu gikari kiri ahantu ku muhanda." Yambwiye umuhanda, yambwiye ko aba mu kino gipangu, kuri iyi nzu. Hodi. Hodi. Dukomandira nyamuneka. Meze gute? Sawa. Vega, ni wowe se? Siko mbere mwebwe. Salamu. Karibu. Amakuru se? Naribi kabisa. Karibu. Nanga sige bibera se? Ngaha ni mu kavumo, man. Ntago life ikigoranye cyane nka mbere uko ubizi. None se? Cyane, naribi kabisa. Sha, iminsi myinshi. Urabona nyine gutya n'ubundi ni gutya biba byimereye. Uyu ninde se? Aka ni akana k'agaturanyi kari gatembereye hano, mbona gafite ibitotsi, ndakabwira ni kabe kiryamiye mu kavumo. Kitwa Kaza. Mwebwe se bimeze bite? Sha, turaho. None se? Ese mwebwe ko mbona nta kigenda n'ubundi Kigali yanyu, ko mbona mugenda uko mwakagiye mu kabari ko mugaruka? Sha, ni kwa kundi kabisa nyine, n'ibibazo, amafaranga yarabuze. Wowe se, amakuru yawe? Sha man, nyine ni kwa kundi, ariko uraba utagaruye wa mugore hano. Oya, wa mugore Man, mba narakoresheje ibishoboka byose nkabihisha. Oya, wa mugore. Ibyo bankoreye urabizi. Uzubwe nagushakishije. Hmm? Uzubwe nagushakishije. Nshakira iki se? Ubundi se ninde ukuyoboye ahangaha? Kandi twavuganye njye nawe. Njye numvaga ntari bukubwire ahantu ndi, none Oya, ntabwo nzi uburyo nyine wayoboje. Ukeka yuko nayoba? Ariko ntaribi, urugo ubundi ni urugendwa. Ariko ndabona umeze neza. Ya sha man. Amana se ko nari kumubona ari? Akana kari mu cyumba. Yararyamye? Kari mu cyumba, nako kararyamye. Uyu munsi ko utakoze, waruhutse? Umunsi umuntu wajyaga, umuntu ubundi hari umuntu undobesha igare nkajya kwataka nyine, hari n'undi mumeri nawe ujya mu tuntu tw'uturaka. Ubwo nyine ntabwo uyu munsi nabonye uburyo nkora. Muri make wabuze igare? Munsi ntabwo nigeze mbona umurobo. Ahubwo bampaye akavideo kawe uri ku igare, uri kunyongana n'umwana. None se life ikwerekeje, man, kariho watakira. Ubundi ikibi ni ugucika intege muri ubu buzima, man. N'abariya bose wabonye bankora biriya, ubu ntabwo wamenya bo ngo bameze bate, kereka wenda wowe niba ujya ubasura ukareba uko bimeze. Njye rero mbasura buri munsi. Bameze bate se? Mere kuri nde se? Shaka ko byose bibabaje wa mwana we. Sha, wowe waheraho wese se, ko ntawambereye umwana mwiza, bose banyiyeretse. Gusa ariko man, mpora mbasabira n'ubundi ibyambayeho nabo byababaho. Kaduhere kuri Nana. Nanameze ate se? Nana ashobora kuba yararozwe. Uragize iki? Kanze nkwereke video ye, na cameraman nawe yayikwereka tu. Yararozwe, yibye amafaranga aba diaspora se? Dore ngo uyu Nana. Abazimu bashya! Baba we, baba we, baba we, baba we! Ari amatama yashizeho, amaguru nose marazira iki? Kuba byagenze. Cyangwa yibye amafaranga? Oya, uburyo cyagiye asiga umwana, yari afite undi mugabo agiye kureba. Ariko narabivuze. Ubwo rero yagiye kureba umugabo nyine. Narabivuze. Bigenda. Ariko shwishwibikanya byabaye byose warabibonye. Ngenda avuga nti nagende ntacyo, yikomereze life yiwe, nimuhire uzamuhire, nanjye nkomeze life yanjye n'umwana wanjye. Buriya rero nari ngiye gukomereza nyine nuze story ukuntu imeze. Nana ngo nyuma yaje gushaka umugabo, hari ikigabo cyaje kumukunda nkuko nawe wari wagiye. Niyo mpamvu rate yanshingaga hejuru, yari afite umuntu umuhariye amafaranga, kuko ngiye uburyo namusize muri Kigali ameze. Noneho hanyuma ukambeshyera ngo ni njyewe ngo uri kumutereta, ngo ndi gushaka kumugira umugore, ukumva ko wanjije ubusa. Mana, ariko nawe ubonye njyewe mbonye nje rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, nawe ubundi wakibaza ngo inyungu afitemo ni izihe, umwanya ari gukoresha amatike. Njyewe Nawe uri njye wabyibaza. Reka nkubwire, sibyo? Nkuko nyabibwira Abanyarwanda benshi, njyewe ikintu cyanjye ni views, sibyo? Njyewe mba ndi gushaka views, mba ndi gushaka byibuze n'uwantera iyo nkunga, akambwira ati: "Muhungu wanjye, wakoze neza, fata 5, fata 3, fata 1000," cyangwa se ushaka. Muri make wowe uri mu kazi. Mba ndi mu kazi. Uri kukadukoreraho twebwe abakene. Oya, man, ntabwo ari ukukabakorera, ariko ibyo uzema bakoreye ubuvugizi. Ko ntacyo, n'Imana ijya ibaha umugisha. Kuko ninavuga ati wenda nushaka kwamamaza akazina nkamwamamariza, sibyo? Ibikorwa byenda bikagera kure. Ariko Nana rero nuko umunsi umwe ndamuhamagara, arambwira ati ararwaye, ameze nabi, ngo ari kwa aunty we. Nyuma nje kumuhamagara nitabwa n'akana gato, ngo erega ngo ararwaye. None se muba hehe? Akana karandangira, ndahagera. Nana yaranze kumbwira ahantu aba. Akana gato kafashe telefone ye, kuri abana bacukuye telefone. Ndayifata. Nana no kuvugira kuri telefone icyo ari ikibazo, no kuvuga avuga atitira. Haba we. Wenda uze kuza kujya kuri YouTube, yenda urebe ibyo twashyizeho, aza gusanga ari ibibazo. Kuri YouTube. Nuko namweretse akavideo kawe uri kunyonga, ararira amarira yenda kuzura uburiri. Nserejejwe nuko ndi mu kazi, cyangwa wenda aracyankunda. Sha, ntabwo mbizi. Ariko Ese yarijijwe nuko naba ndi mu kazi? Ntabwo byabura vega. Si ubwo ko abantu bagira ngo iki? Imana yanjye, ubwo nanamara ziri iki koko? Ntabwo byabura. Ese umuntu wamuroze basi yaramukubwiye? Yarambwiye ngo ni mukeba we. Arya akaba ni mukeba. Mukeba. Ngo ni arya. Ni ukuvuga ngo umugabo babana uwari umugore we, ubwo n'ubundi ni mukeba we, birumvikana. Mukeba we, niko byagenze. Hanyuma rero madamu wawe wa kabiri nawe uriya. Reba wowe muvuga umugore watinyukaga akankubita inshyi. Kamubwire sugar mummy. Narakoze akazi gashoboka mu buriri, ntacyo ntarakoraga. Umwana asigaye afite umukubita. Reka reka. Afite Ariko narabimubwiye. Niba ari umusore none ubyutse kujyayo. Ye, uzi ibintu yankoreye? Yakubise ivoka irampusha. Narabimubwiye, yewe kuri we nakishima, aho nakishima cyane. Sha, wenda. Njyewe naramubwiye ni nyamara ibi ngibi uri kunkorera, one day nawe byazakubaho, kandi ubu wasanga disi aba ari kunyifuza. Nawe uhora uzishaka ko nahavuye, ariko mbwira ngo byibuze nimbona ahantu uri nzahamurangire. Nzahamurangire se? Oya. Cawa pepe, ntabwo nyishaka stress z'abagore, man, ntabwo nyishaka stress z'abagore. Aho bangejeje urahazi, bamvana aha banjyana aha, bamvana aha banjyana. Mu by'ukuri ngewe nararambiwe pe. Ubu se Wumve ngo navuye ku izima. Ubu se umwana arya gute? Umwana abayeho gute? Mana, ako kana nyine uwo mama nakurabuye yarambwiye ati wowe ubundi kuwa gatatu no kuwa gatanu, kuwa gatatu, kuwa gatanu no kuwa gatandatu haba habaye amasoko. Noneho wowe ni umucuruzi, njyewe ndoba igare, nkajya nkamujyanira umuzigo, nkongera nkajya no kuwuzana. Yarambwiye ati ntuzajya unkorera ku kazi, nzajya nkuha pampa ya buri munsi, no mu gihe ntagiye ku isoko ujye uzanana n'umwana murye ntaribi gusa. Ariko urumva umuntu ukwemereye pampa ntabwo yaguha pampa byibura ngo abure no kuguhana 200 ngo ujye kugura agashyushyu ku muhanda muri alimentation y'uwo mwana gusa. Ariko hari n'igihe ngira gutya nakikaraga mu muhanda ugasanga nkoreye n'izo senkisa, ndi kunyonga akagare. Urabona ko nsigaye mfite n'iwanjye ubu, ntabwo nyisuzuguritse cyane. Cyane, ntabwo yisuzuguritse. Ntabwo nyibura aho kurara. Ubwo rero urumva ntabwo biba bimeze nka mbere nyine tu. Ubu se ubu ngubu uzi koza umwana, uzi kumukorera ibiki, uzi Man. kumugaburira amata? Ubundi nta kintu kidashoboka, aho life ikwerekeje hose uba ugomba kujyayo. Byose ubundi birashoboka, nta kintu kidashoboka, kereka wowe nyine tu bishyizemo ngo ntibishoboka. Ariko ubundi iyo ubona nta kundi biri bugende, urabikora kandi bigakunda. None se umwana ujya umenya ko yarwaye? Si ubu kurwara, nanjye ubwanjye iyo narwaye ntaba yarwaye. None se ubu naba narwaye ntari bubashe kujya kumuhigira akabahati? Njyewe iyo narwaye nkora ibishoboka byose sinanabigaragaze ko ndwaye. Oya, ndakomeza nkihiringa, byaba mu mvura, byaba ku zuba. Nyine ndi kuvuga umwana wirirwa ku zuba, umwana wirirwa hanze, imbeho inzabamo. Urumva uwo mumama, uwo nguwo nyine ujya umpa akazi, man, umumama mwiza, ankorera buri kimwe cyose gishoboka. Kuko urumva nk'iyo najyanye nk'iyo mizigo, rimwe na rimwe nibwo nkora akazi mpetse umwana, kuko urumva ntaho namusiga hano. Si urabona namusigira ndi? Aho pe. Iyo mbonye iryo gare nkabura aho gusiga umwana, nyine mutera umugongo tukataka, nta bya danger. Ubwo rero noneho iyo uwo mumama, hari nk'ukuntu mba mfite akazi kenshi, we nyine akambwira n'akana ukazana ugasiga hano. Agasigara akarera. Wapa baho bagasigara bakandirira. Afite abandi bana? Nyine we ni umumama w'umukire uri aho ngaho w'umukungu. He baba, none se basi umwana namurebaho, areba niba kimeze neza, yenda nubwo atari uwanjye, ariko nabo bakamureba, ariko baba banamukumbuye. Hari benshi bantumye ati basi genda. Man, akana rero, umwana yari asinziriye, ariko ntari bikamuzana urebe, rongera amusubize njye kumuryamisha. Ariko gasopo nkuhaye, muri ba bagore nta mugore n'umwe nshaka kurangira ahantu nsigayemo. Man, muri njye nsigaye ntuje, nta bintu by'ibibazo nshaka kwiteza. Cyane nese ninde wundi wahamenya? Aho uriya mushuga mami we, kereka bamumennye amatwi nibwo nabyemera uburyo yashishikanya. Ariko banza mufitiye umujinya. Yes, ahangaha ni kwa Vega. Uri kubona ko Vega ameze neza, nta kibazo afite, aratuje, yabonye aho aba, yabonye iwe. Yumvise yuko anarya nyine ibintu bimeze neza. None ndumva gashaka no kurira. Sha, Urabona ko Umukobwa? Sine, iyi ni agakobwa. Yitwa Sine. Niko. Muryamishe. Aba ashaka kwiryamira amane se kagahinda kamusanze, wabigenza ute? Ni ukuvuga ngo iyo aryamye ni gutuza nyine tu. Cyakoze kabisa. Sha, ngira ngo wenda mwabibonye wa mwana, muri kubona ko ameze neza, nta kibazo. N'umwana nubwo tumubonye agahita arira, ashobora kuba ataraherutse kubona abantu nkatwe cyangwa se abantu bamutunga bino bikamera. Nawe erega yarayibonye arahabuka. Urongera muryamishije se? Man, n'ubundi se n'ubundi ararira, yakongera akihoza. Ese kagahinda kaba karamuzengereje, ntaryame nyine, nimba bimurenga asinzira. Ya man, mureba mwana, mureba basi. Arasinzira man, ngenda abizi neza, arasinzira, ngenda abizi neza, dufite uburyo tubanyemo. Ufite ibyo mwamanyemo? Danger kabisa. Ndumva ari kurira cyane, ka sinzi ikibazo afite. Mbanze murebe, mbanze muhoze. Murebe man, murebe. Ubwo nta ribi, turi kumwe. Sha, murebe Vega, murebe uze tuvugane. Nta ribi kabisa. Yes, muri kubona ko ahangaha ni kwa Vega nyine. Wenda ubuzima busa nkaho wenda bwagenze nk'uko wenda umuntu yavuga ati nta ribi, avuga ati wenda nta ribi, ubuzima bumeze neza. Muri kubona ko ahaba nta ribi, ariko harasakaye, ntacyo bitwaye, ntago anyagirwa. Ni ibyo ngibyo nyine. Wenda reka tubashimire, reka tujye tubabwira ati mujye mudushyigikira. Vega umufasha yamufasha, nimero ye wenda wakandika muri comment nkazayiguha, cyangwa se wenda tukazagaruka akongera akayitwibwirira, umushaka akazamubona cyangwa se akazamugeraho akamufasha, nta kibazo. Reka mbashimire cyane rero. Ikindi mbabwire ngo mukomeze kwihangana, ikindi mwihanganishe bano bashuti bacu Vega, yaba Vega yaba Nana, mukomeze mubihanganishe, abagira icyo babaha babahe. Ndabakunda cyane.